Kwimi si chuma ni kumutima unyurwa nubwa mbere bimbayeho. Yeah, it's your boy Akili Lion, umuhanzi nyarwanda, nkaba ndi umukunzi wa reggae music, akaba ari nayo nkora. Umuziki wanjye ahanini ni my music is a way to carry a message. Umuziki wanjye ni mbona ko ari platform yo kwerekaniraho message. Dufite message zo kugeza ku isi, dufite nta muntu uri ku isi kubera ko nta ntego Imana yamushyiriye ku isi. That's why nanjye nabonye ko ngomba kujya mu muziki kugira ngo nsharinge ibitekerezo byanjye namwe. Umuziki wanjye ahantu mwawusanga ni kuri platform zikurikira: YouTube channel yanjye ni Akili Lion, Facebook page ni Akili Lion, Instagram ni Akili Lion, Twitter nayo ni Akili Lion. Aho ngaho mwahansanga, mukasanga ibikorwa byanjye bya muzika byose nibishamikiye kuri muzika yanjye. Gukora subscribe ni inkunga ikomeye kuri mwebwe, mbibatezeho kandi nizeye ko mubikora. Like na share nabyo ni ibintu birenze kuko bituma tugera ku rundi rwego. Hello everyone, this is your boy Prote, of course no Umurage Live TV. Aho tugenda ahantu hagiye hatandukanye, ubu turi mu mujyi wa Kigali, ariko ikiba kitugenza birumvikana tugenzwa n'amahoro. Tuba tureba za mpano cyangwa se abantu bakora ibintu bidasanzwe bimwe cyangwa ibindi muri domaine zitandukanye. Hari entertainment, hari business, hari political ndetse ni social. That's so many angles. Uyu munsi rero twagiye mu njyana ya reggae music, aho turi kumwe n'umutipe uvuga ati ngende umusemburo wa reggae mu Rwanda, nyuma ya Bob Marley cyangwa se ba Lucky Dube n'abandi bantu bazwi cyane bagiye bakora reggae hano mu Rwanda. Nubwo batagenda bagaragara cyane, ariko ndashaka kuba umusemburo wa reggae mu Rwanda. So hari ibihangano byinshi yakoze, ngira ngo na leta iramuzi, aho yagiye ashishikariza abantu mu by'ukuri kubungabunga ibidukikije. Ni ibikorwa byinshi yakoze, ariko uyu munsi impamvu tumuzanya hano kuri kamera za Umurage Live TV nuko hari ibintu bishyashya agiye kutubwira. Ariko mbere ya byose, Mr. Ryan agiye gutangira wibwira abadukurikiye, unababwira impamvu nyamukuru yatumye atukuzana hano imbere ya mikoro ndetse na kamera z'Umurage Live TV. Welcome. Thank you. Amazina yanjye ni Akili Lion nk'uko babivuze. Ndi umuhanzi nyarwanda, nkaba nkora injyana ya reggae music. Muri make umuziki wanjye it's a message, ni ubutumwa cyane nibanda ku kurengera ibidukikije ndetse n'izindi topic nk'urukundo, imibanire myiza n'ibyo ngibyo. Yes, Akili Ryan, ni byiza umaze kutubwira ko uririmba injyana ya reggae. Ariko injyana ya reggae mu Rwanda navuga ko ikorwa n'abantu bake, ndetse muri no minsi ntabwo turimo kubona abahanzi benshi bari gukora injyana ya reggae. Tubwire ni ukubera iki mu njyana zose ziri mu Rwanda ndetse no ku isi hose wahisemo gukoresha cyangwa se gukorera umuziki wawe no gutanga ubutumwa mu njyana ya reggae? Murakoze. Impamvu nyamukuru nuko reggae music ni njyana iba ifite message, ni njyana uririmba for a reason, ntabwo ari njyana upfa kuririmba gutyo. Niyo mpamvu nabonye ko nanjye mfite message ngomba kugeza ku isi, mfite ibyo nshobora gusharinga. Buri wese wageze ku isi aba afite icyo agomba no gusigira isi, kuko twese tubaho ku isi ariko kubera intego. Hari intego tuba twarabayeho yatumye tubaho. Niyo mpamvu nanjye navuze ngo I choose reggae kugira ngo ntambutse message, harimo kurengera ibidukikije, harimo urukundo, kubana neza in peace and harmony. Murakoze.
Yes, ikiganiro cyacu rero gikomeje kugenda kiryoha. Rimwe tubwire uti njye nahisemo gutambutsa ubutumwa bwanjye binyujije mu njyana ya reggae kuko ni njyana inyorohera mu gutambutsa ubutumwa mba nageneye isi yose. Tubwire rero Akili Ryan, tujye mu gutangira none watangiye umuziki ryari, hanyuma impano yagukomanze ite, waje kumenya ute ko ufite impano yo kuririmba? Murakoze. Ngiye kuvuga igihe natangiye umuziki, ndabivuga mu buryo bwagutse. Umuziki nawutangiye kera ndi umwana. Nawutangiye niga primary, nibwo natangiye gukora umuziki. Ndibuka hari igihe twakoreraga amanota muri primaire yo kuririmba. Noneho nari umwana mutoya cyane. Icyo gihe tukaririmba indirimbo umuntu azi, then abarimu batwemerera ko twafashanya. Nararirimbye ndirimba neza, ndangije njya gufasha bagenzi banjye twiga no mu mashuri atandukanye, ariko mu mwaka umwe tukaririmba. None tuza gusanga byabaye ibintu binini cyane kuko twararirimbye, ikigo cyose kirahurura kiza kureba, baratuzenguruka bareba abo bana bari kuririmba what. Noneho nanjye muri njyewe numva ko hari ikintu ushoboye, kuko icyo gihe twaririmbaga ninjye wabaga ninjye wari wafashije abo bana kugira ngo twiorganize turirimbe. Bintera courage. Gusa murabizi life ntago yagiye inyorohera ku buryo nari guhita ntangira umuziki mw'icyo gihe. Narakomeje ndiga ngera secondaire, nkora ibintu bya entertainment, n'ubundi njya muri danse moderne, niga troncome, ndabikora. Twari dufite groupe nziza cyane ibikora neza, twabyinaga neza. Icyo gihe secondaire ntago byari byoroshye, n'ubundi kuba umuntu yabona ubushobozi bwo kujya muri stu, cyane cyane ko na famille ntago zabyumvaga neza. Ntago babyumvaga ko nyine bumvaga ko umuziki ari ibintu bitari byo kwirukankira ngo umwana abe yajyamo. Then ntago nigeze ndyamisha icyo kintu muri njyewe. Hari igihe cyageze mbona ko ubushobozi neza budashoboka, ndi hafi kurangiza secondaire, mbona ko bidashoboka ko nzaririmba. Ndavuga ngiye kubyikuramo. Noneho narwanye nabyo kubyikuramo, kubyibagiza, ariko still muri njyewe nkumva harimo ikintu kinshinza ko nakabaye narakoze. Uko ngenda mpura n'isi, uko umuntu ajya mu buzima nyine umuntu agenda akura, niko nagiye nsanga hari message ngomba gutanga. Ibyo byampushinze. Noneho muri 2017 nibwo nafashe umwanzuro njya muri studio bwa mbere. Icyo gihe nari mfite indirimbo nyinshi nanditse nkiri umwana, n'izindi narakomeje, ntabwo nigeze mpagarika kwandika kuva icyo gihe. Then bigeze muri 2017 mfata umwanzuro, ndavuga reka noneho njye muri studio ndebe ko nabikora. Ngeze muri studio, nagiye muri studio nkoreramo ubu ngubu, naniyo nagiye mu bwa mbere muri Level 9 Records. Mpageze nakoze indirimbo ya mbere iri kuri YouTube channel yanjye, nkora n'iya kabiri, mpita mfatiraho. Nuko nguko urugendo rw'umuziki narutangiye. Murakoze. Hanyuma rero Akili Ryan, utubwiye ku mateka y'ubuzima bwawe, utubwira ko nk'umwana bitari byoroshye ko ababyeyi bakwemerera kujya mu muziki, ariko ku ruhande ababyeyi bagaragaza ko umwana wagiye mu muziki ashobora kuba agiye kuba ikirara, agiye gukoresha ibiyobyabwenge. Reka ababyeyi nabo tubumve, cyane cyane noneho nkawe mu njyana ya reggae. Bavuga ko abantu baririmba reggae ngo hari ukuntu bajya bigenza, bigatuma umubyeyi avuga ati umwana wanjye sinamureka ngo ajye muri uyu mwuga kubera abo bazahuriramo. Impungenge z'ababyeyi Mr. Ryan zo bazivugaho iki? Murakoze. Ababyeyi buri gihe baba bari mu kuri, niko navuga. Ababyeyi baba badufitiye impungenge kuko akenshi ntago baba baraciye mu ibyo bintu turi kujyamo. Hari igihe baba batarabinyuzemo, cyangwa se uko isi itera imbere ntago biba bitandukanye nuko bo bakuze. Birumvikana impungenge zabo, baba bibaza si uyu mwana ibintu agiyemo n'iki, kucyo abigiyemo.
natwe nk'abana tuba dufite inshingano zo kubereka ko tubigiyemo dufite gahunda, dufite icyo tugiye gukora, atari ukuvuga ngo tuba tugomba kuba making sure ko ibyo impungenge bafite zitagomba kutugeraho. Nanjye rero naragerageje muri icyo gihe cyose, nagerageje nyine kugira discipline nicyo kintu cya mbere. Nagerageje ko nshoboye maintaininga discipline yanjye ku buryo kugera ku munsi nagiye muri studio bwa mbere, ndumva byari bigeze igihe noneho ababyeyi bumva ko ibintu ndimo mbikunda kandi ngomba kubikora, kandi ko nta kindi kibazo biteye. Murakoze. Hanyuma turakomeje, turi mu rugendo rwawe rw'umuziki. Mr. Ryan nibwo ugitangira, ugiye muri studio. Ukigera muri studio bakwakiriye bate? Ni iki cyagutunguye noneho? Murakoze. Nkigera muri studio byari ibintu bidasanzwe, byari ibintu nashatse imyaka myinshi, byari ibintu numvaga ko ari inzozi kugera muri studio nkakora indirimbo. Banyakiriye neza, narahageze nsanga producer nyakira neza, aramfasha kuko ntago nyine nari mfite ubumenyi ku bijyanye no kurecordinga n'indi myitwarire yose ya studio, ntago nari mfite ubumenyi bwayo. Bagerageza kunyobora uko mbitwara kugera ubu. Rero ndashimira producer wanjye, nkashimira n'abandi ba producer bose bo mu Rwanda bakora akazi keza kuko bafasha abahanzi, babafasha muri byinshi. Murakoze. Ni iki cyagutunguye none ukigera muri studio? Usanze ari ibintu bisanzwe cyangwa ari ikintu cyakubayeho urabati wallahi iki kintu bisa kirahinduye? Ikintu cyantunguye bwa mbere sinavuga iki, reka ikintu cyantunguye bwa mbere no kumva ijwi ryanjye riri recorded. Numvaga deja naryumvishe ritandukanye nuko nari ndizi, kuko nari recordinga kuri phone, ntago bisoundinga nk'ibyo muri studio. Numvishe, nabonye uburyo bacuranga ibikoresho biri muri studio. Bwari ubwa mbere ninjiyemo, kugera muri 2017 nari ntaraherekeza n'umuntu muri studio. Rero byari bishyashya kuri njyewe, byari bishya kabisa. Hanyuma hari abantu benshi abahanzi tuganira bakatubwira ko burya indirimbo ukoze ku nshuro ya mbere nubwo wenda itakuryohera neza nk'izindi umaze gukora muri iki gihe, ariko ngo iyo ndirimbo yanditse neza. So nagira ngo duherezeho akapera gatoya niyo barimba chorus ku ndirimbo watangiriyeho. Mbuzahomera mbivuga, mbuzuko mbisobanura, rimwe ndumva ari inzozi, ubundi ndumva ari maji. Ese ni magic, ese ni magic, ese ni magic. Urukundo rurandenze, ndumva nazaho mpagaze, kugeraho numva rutabaho. Ese ni magic, ese ni magic. Yeah. Wow. Tubwire rero iyo maji byagenze bite? True story ari umukobwa wabonye ubona ni maji agutera kwandika iyo ndirimbo? Navuga ko ari true story. Njyewe music yanjye n'ubundi ishingiye kuri true story. Ahanini ndirimba ibintu bimbaho cyangwa se biba kuri bagenzi banjye. Rero icyo gihe indirimbo nayanditse nkiri mutoya, nkiri muri bya bihe byo bwa adolescent. Ntago ari uko nari ndi mu rukundo, ariko nabonaga ko bagenzi banjye byabagaho bagakunda, nkabyitegereza nkabona ni ibintu bidasanzwe, gukundana n'umuntu mugahura mukishimana. Mbona ko urukundo rurenze nyine ijambo urukundo ni ikintu kinini. Nabonaga ari nka magic icyo gihe, niyo mpamvu nakoze iyo ndirimbo muri ubwo buryo. Mr. Ryan rero tukomeza tuganira tubwira urugendo rwe rw'umuziki. Utubwiye ko wageze muri studio bwa mbere, utubwiye ku ndirimbo yawe ya mbere. Hanyuma public noneho ujya kwakira ite?
hari abantu tuganira bakavuga ati twari tuzi ko dusora indirimbo ya mbere u Rwanda duhita turufata wowe indirimbo yawe ya mbere public yayakiriye ite? Murakoze. Indirimbo yanjye ya mbere mu by'ukuri nanjye njya muri studio numvaga byarangiye nyine nabaye umustar ariko ntabwo ariko byagenze. Indirimbo ya mbere abantu banzi nibo banayimenye, nyine abantu bari close kuri njyewe, then bamwe muri famille urumva ntago byarabatunguye bakavuga wagiye mu ibi bintu nawe. Nabwira nagiye mu muziki ndidekarara, byari intambara itoroshye kumva ko wakoze ikintu washyizemo imbaraga zawe ariko bikarangira kitanageze kure nk'uko wabitekerezaga. Byarantunguye ariko yakiriwe neza. Feedback nabonye mu bashuti banjye kuko abenshi nibo bazimenye, bambwiraga bamwe big songs, courage, n'abandi bakanyereka challenge nzahura nazo bakangira inama. Ndabashimira bose, murakoze. Yes, hanyuma rero ugeze hagati na hagati mu muziki, nawe winjiye mu ruhando rw'abandi bahanzi mu Rwanda, utangiye noneho kumenyana n'abandi ba star muririmba indirimbo zimwe, injyana zimwe. Icyo gihe noneho iko indirimbo zagiye zikurikirana, ni iyihe ndirimbo wakoze noneho ukavuga uti ikomeje kunyongerera icyizere, ikomeje kurema imbaraga muri njyewe, hari urwego rumwe inkuyeho, hari noneho n'urugo ijyanyeho? Murakoze. Ndumva indirimbo nakoze nkumva ine confidence, nkumva nyine ko bizaza. Navuga ko ari indirimbo n'ubundi nkiri gukoraho ubu ngubu. Ni indirimbo turi gukoraho, irasohoka mu minsi mike cyane. Ni indirimbo bita My Universe, indirimbo y'urukundo, indirimbo irimo true story, irimo message isi ikeneye. Ni indirimbo mbona ko twazamuye urwego, yaba hagati yanjye n'inzu y'umuziki nkoreramo, itunganya umuziki nkoreramo Level 9 Records. Twagerageje gukora ku rwego ruri hejuru y'urwo twatangiyeho. Mbona ko ari ibintu byiza cyane kandi byaneye kuhaje, noneho nkavuga ngo nabyinjiyemo bya nyabyo. Nabwira n'abantu bagiye babona indirimbo za mbere, noneho nababwira ko haje ikintu kidasanzwe, ikintu cyiza cyane. Bagire kabisa bakitegure kandi iraje vuba. Murakoze. Vuba ryari? Tubwire abakunzi bawe badukurikiye, iyi ndirimbo yawe bayitege ryari? Niki kidasanzwe kirimo noneho kugira ngo bavuge bati yaje noneho ahindura amateka? Murakoze. Indirimbo iraza vuba kuwa gatanu nibwo turayishyira hanze. Then ikintu kidasanzwe kirimo, ikintu kidasanzwe nuko igiye kuzana video kandi ni ubwa mbere dukoze video. Igiye kuza ari indirimbo iri ku rwego rurenze kuko ikoze neza. Twayihaye igihe tuyikora neza, tuyitondeye. Ni nziza cyane, bazayikunda ndabizi. Ni indirimbo y'urukundo. Turi mu bihe byo kuva muri covid, tugeze mu bihe byo kurelaxinga, noneho tukabona ko ubuzima buzakomeza nyuma ya covid. Ntago turayitsinda ariko turi mu gihe noneho tubona ko bishoboka kuyitsinda. Niyo mpamvu abantu bakeneye noneho indi vibe, abantu bakeneye kwishima. Niyo mpamvu tubazaniye My Universe. Ni indirimbo nziza cyane, nimuzayibure. Nabwira abantu ntibazayibure kabisa, iraza kuwa gatanu. Audio yakozwe na producer? Audio yakozwe na producer Jimmy Pro muri Level 9 Records. Hanyuma video ni ndo directinze? Video ni Walter Finch, n'ubundi nawe niwo muri Level 9 Records. Niwe director wayo. Ariko wakomeje kuvuga Level 9 Records, ise mukorana bari uri under management yabo, waba ubarizwa muri label yabo kuko wakomeje kwivuga cyane, ndetse tubwira ko ugitangira umuziki ariho watangiriye, nisa ukaba ariho ugikorera? Murakoze.
ntago impamvu navuze Level 9 Records cyane nyine wabivuze neza ni uko ariho natangira umuziki, niyo nzi ya mbere yanyakiriye, nirwo ruganda rwa mbere ninjiyemo. Ntago ari uko ndi under management yabo, ntago bya management turabivugana, ariko turakorana bya hafi, mfitemo ama projet menshi kandi dukorana neza niyo mpamvu ibikorwa byanjye bya muzika kugera kuri no saa kuva natangira muri 2017 kuva ngiye muri studio bwa mbere, ibikorwa byanjye niho mbikorera, akaba ariyo mpamvu iyo ndi kuvuga ku muziki ngomba kuvuga kuri Level 9 Records. Hari indirimbo ya Bob Marley waturimbiraho gatoya se wawibuka niyo kaba gace gato? Of course ntago nayibura. Sing don't worry about a thing, because every little thing is gonna be alright. Say don't worry about a thing. Yeah, ni indirimbo Three Little Birds, mwese murayizi, ni indirimbo yamamaye cyane, ndayikunda cyane. Nkunda n'indirimbo nyinshi za Bob Marley n'abandi. Yeah. Mr. Ryan Akil, turi kugenda tugira ku musozo w'ikiganiro cyacu, ariko nanone burya badukurikiye ikintu baba bashaka ni flow. Yeah. Ndagira ngo rero ku ndirimbo yawe wumva wifuza kuturirimbira mbere yo kugira ngo utubwire ikintu cyawe kikuye ku mutima tutakubajije wowe ushaka kukivuga, ariko gira indirimbo wakubita freestyle kugira ngo abantu bakomeze kumva ko tugiri kumwe na Ryan. Yeah. Murakoze. Mubwiza nawe ukuruta, niyo mpamvu njyewe nkwita ruta. Darling, I love you to the moon and back. Aha niho njyewe nawe tuzigumira, mu buzima tubaho mw'isi y'ishiraniro. Ni wowe umbera akadomo kuzuza interuro zanjye. Yeah. You are fresh, clean and natural girl. Cyuki cyanjye njye nawe n'amata abyaye amavuta, kagezi keza gatemba. My girl. Thank you. Hanyuma rero tubwire ikintu cyawe kikuye ku mutima tutigeze tukubazaho, ubundi tugire ku musozo w'ikiganiro cyacu. Murakoze. Banje icyambere ikindi ku mutima no gushimira abantu bose bagize uruhare kuba tugeze ahangaha. Ni inzira ndende cyane, ku bitekerezo byanyu, comment zanyu, mwese ndabashimira. Family, abavandimwe, inshuti, muri abantu b'abagabo cyane kuko muradufasha muri byinshi byonyine kugira ngo ibikorwa byacu bimenyekane. Ikintu cyambere kindi ku mutima rero no gushimira umuntu wari we wese ufite uruhare, bwaba uruziguye n'urutaziguye muri music yanjye. Yes, reka tubashimire mwe mwese mwabanye natwe hano ku Mulage Live TV, mbabwira ngo mwari kumwe na Prote na Akil Ryan Rastaman. So arabashimira avuga ati nyaboneka mukomeze mumfashe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, mukora like, subscribe, comment, share isi. So reka tubabwiye ngo rero turi kumwe, indirimbo ye yatubwiye ko izasohoka kwa gatanu. Ndagira ngo mbasezeranye ko nzongera mubagarurire twumve ko ibitangaza twijeje ari byo biri no mu ndirimbo. Hari ibyo bajya bita kwikina, ariko reka nizere ko nta muhanzi uririmba reggae ujya wikina. Mukomeze rero mugire peace and love.